Amakuru n'amateka hano kuri Rwanda Sinema. Uyu munsi reka nkujyane mu majyaruguru y'igihugu cyacu, mu karere ka Rulindo, mu murenge wa Masoro. Kuri Pasika, Abakristo Gatolika bizihiza izuka ry'Umwami wacu Yezu Kristo. Abakaraza bagaragaje ubuhanga bukomeye mu kuvuza ingoma. Byari ibyishimo ku Bakristo Gatolika, ndetse bari bishimiye izuka ry'Umwami wacu Yezu Kristo ku bamwemera. Reka dukurikire videwo y'uko byari byifashe. Yes, iyi ngiyi nk'uko muyireba rero ni Paruwase Rutongo, iherereye mu majyaruguru mu karere ka Rulindo. Urabona ko abakaraza rero bameze neza, urabona ko bafite ubuhanga bwinshi mu kuvuza ingoma. Reka dukomeze turebe. Ahangaha misa ya gatatu yari irangiye, abakristu basohotse bari hanze bari gusuhuzanya, ndetse bishimiye abakaraza bari kuvuza ingoma, bakomeza gufatanya kwishimira izuka ry'Umwami wacu Yezu Kristo. Murabibona neza ko byari ibyishimo, ndetse ni umunsi mukuru ukomeye ku bakristu Gatolika. Byari byifashe neza rero, nanjye rwose narebaga abakaraza bavuza ingoma nkumva najya kubafasha, gusa iyi mpano yo ndabizi ko ntayo mfite. Urabona ko byari ibintu byiza, byari ibintu binejeje, byari ibintu byiza kubireba. Yes, aba ngaba rero nk'uko bareba ni abakristu Gatolika bishimye ndetse banezerewe kandi barasa neza cyane. Urabibona rero ko ari abakristu banezerewe kandi bishimira izuka ry'Umwami wacu Yezu Kristo ku bamwemera. Aha ngaha rero nk'uko natangiye mbikubwira, ni mu majyaruguru y'u Rwanda, mu karere ka Rulindo, mu murenge wa Masoro, mu kagari ka Nyamyumba. Amakuru n'amateka. Iki ni ikiganiro ngenda nkugezaho amakuru atandukanye y'abasitari batandukanye, amateka. Uyu munsi rero nkaba natembereye mu majyaruguru y'igihugu cyacu, mu karere ka Rulindo, muri paruwasi ya Rutongo, ngira ngo ndebe uko babyifashe ku munsi mukuru nk'uyu nguyu ukomeye ku bakristo Gatolika. Nk'ibisanzwe rero musanzwe mubana muri iki kiganiro, nitwa Niyomugabo Celestin. Mwibutsa nimba utarabikora gukanda subscribe kugira ngo ibintu bijye bihora bigenda neza cyane, ninshyiraho inkuru igikugeraho mu ba mbere. Reka ngushime rero wowe ukomeza kubana natwe, wowe ukurikira ibiganiro binyura hano kuri Rwanda Sinema. Imana ikomeze ikurinde kandi ikomeze kurinda n'abawe. Ciao ciao.